umutura abonetse hindura imikorere yego kosora ibyo wakosheje hindura imikorere kosora aho wakosheje imana iracyari inyembabazi imana iracyumva abantu bayitakira kumanwa na nijoro ahubwo turasanga urufunguzo ari uguhindura ibyo wakosheje Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Beni and Foster. Amen. Umva wowe unteze amatwi. Imana iguhaye urufunguzo. Imana iguhaye umuti. Aho bipfiraga, aho byapfiraga naho ngaho. Ndagira ngo nkubwire ngo umbabarire. Utangira amasengesho ariko ushyiramo mu bikorwa. Ibyiri ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni umuti. Ijambo ry'Imana riromora ijambo ry'Imana risubiza umuntu aho yatakarije agaciro niho yongera kumusubiriza agaciro Imana nishimye cyane Imana igiye kugusubiza agaciro kawe mu kazi kawe Imana igiye kugusubiza agaciro mu rugo rwawe Imana igiye kongera ihindura ubuzima bwawe nasomye ijambo rirambwira ngo uhinduye dusomye ijambo ravuga ngo uhinduye umuborogo wanjye imbyino unyihengera uyibigunira byanjye oh haleluya no kuvuga ngo isoza dushobora muri no gusoza narokebo haracyari ibyiri haracyari ibyiri bya umuborogo bigomba guhinduka imbyino icyarinze isezerano nicyo yakoreye hehe ibwa ikirinda ubucuruzi bwawe nicyo ukora muri ubwo bwa nicyo wakoreye mu rugo bwa mbwa kabiri ari ndi sezerano yagiranye na Yonatani gatatu atambira imana atitaye ugaciro hari abantu imana iha amafaranga ukagira ngo bazinutswe imana hari abantu imwe urwo ngo bazinutswe imana we aguma ku mana aratamba kandi ikintu cyabaye kuri Mikaya yabaye ingumba yabaye ingumba yabaye ingumba kubwo ijambo avuze urumva rero icyo tumwa tuganira ku bantu b'imana kuri iri jambo twasomaga urumva ngo icyo ubaho icyo ukora nicyo kirinda amasezerano yawe ariko haracyari ibyiringiro nubwo tuvuze ikibazo si imana ahubwo ikibazo ni icyo ukorera mu by'imana yaguhaye ikaze kuri Denise Bihiga TV aho tunyuza ijambo ry'Imana ushobora gukanda subscribe comment share na like muzamuduhaye inkunga ikomeye cyane Imana iduhana umugisha cyane turabamukije inshuti bavandimwe mwese mugurikira mu na gospel aho muri ya service yose tubahaye ikaze rero turabashimiye ko uko bukeye nuko bwije mugenda mutugaragariza ko mudukurikira imbere ya kamera za Nkunda Gospel murahabona abapapa abantu Imana yagiriye neza umugisha birigaragaza tubahaye ikaze murakoze twakiriye Revera Ntambabazi we umusanga wa Nkunda Gospel murakoze cyane kuko wavuze mu izina ni wowe nyine nishimiye kuba hano kuri cano y'icyerekezo cano ivuga ibintu byiza cano ikivana muri politike ahubwo cano yubakira Imana n'abantu Amen. Murahabona undi muntu ntago basanzwe bakumenyereye kwibwira akurikira Nkunda Gospel. Ndabashuhuje nshuti za Nkunda Gospel. Nitwa Reverend Pasteur Olivier. Ntekereza ko aho muri hose hirya no hino ku isi tuziranye. Uyu munsi ntewe iteka no kugira ngo tuze tubane namwe mu ijambo ry'Imana Imana ibamugisha Amen rero Imana yashyize ibintu bikomeye muri bo bagiye kutuganiriza reka tubasabe dusabe Revera Pasteur Ntambabazi asenga Imana namara gusenga barinjira mu kiganiro urakoze nyakubara ku ngoma Mana Data wa twese uhoraho turagushimiye ko twemereye kandi ugashimye ko umukozi wawe Pastor Olivier ndabira kagira hano hantu turagushimiye kubwa bene data Nkunda Gospel n'abandi bose mwamwe na cyo kiganiro kandi tugire neza kwa Yesu Kristo mwami wacu amen amen arakoze umukozi w'Imana twari twakiriye hangaha kuri Nkunda Gospel nagira ngo uyu munsi wa none rero mbere na mbere abadukurikiye gihe muramenyereye kuri kamera muramenyereye cyane ndi kumwe n'umukozi w'Imana w'amateka Imana yahamagaye ndi kumwe n'umukozi w'Imana ukunda Imana mbere y'uko abaganiriza nubwo avuga ngo
namubonye aciye bugufi ariko ni umuntu w'amateka, ni umuntu Imana yahaye gukora ibintu byinshi kandi Imana imukoresha ibintu byinshi, usibye no kuba ari n'umuhanuzi kandi ni umukozi w'Imana. Imana imukoresha kandi turamushimira twese ko yagiye atugirira neza, tuba hafi akadushyigikira mu nzira zitandukanye, ndetse ibyo yaduhanuye byinshi twarabibonye n'amaso turacyanezerewe. Rero ijambo tubazaniye uyu munsi wa none turaye ngo turebe ijambo rivuga ngo inyungu ziboneka mu gukorera Imana, kwita ku bantu b'Imana no kwita kuri gahunda Imana yashyize mu isi. Ngira ngo umushumba we arabyumva cyane kuko ugiye kubivuga. Rero turifashisha amagambo agaragara mu Zaburi 89 ku murongo wabo 21 tugere ku 24 amagambo meza cyane. Ahantu tuza gusanga ari Zaburi ivuga ngo mbonye Dawidi umugaragu wanjye musize amavuta yanjye yera, ikiganza cyanjye kizajya kibana nawe, ukuboko kwanjye kuzamukomeza, umwanzi we ntazamutungura kandi umunyabyaha ntazamugirira nabi. Nanjye nzakubita ababisha be bagwe imbere ye, nzakubita abamwanga bose. Imana ni kimwe cyane. Amen. Mushumba, mushumba, amagambo meza cyane. Ndumva ari amagambo Imana igiye kubohoreramo abantu b'Imana. Ndumva bagiye kugwiza imbaraga zo gukorera Imana. Gukorera Imana, iyo ukoreye Imana neza, Imana itangamo promosiyo. Imana iyo ukoreye Imana neza, Imana irakuzamura. Iyo ukoreye Imana neza, Bibiliya ivuze ko izakubita ababisha bawe. Iyo ukoreye Imana neza, ibigutsikamira urabibura. Ntabwo biboneka. Aya ni amagambo twitonze cyane mu ijambo ry'Imana, kuko ngo tubonye Zaburi ya 89 kuri uyu murongo. Imana ivuga ngo mbonye ubundi yahimbwe n'uwitwa Etani umunyezera, umuntu wayihimbye ahimira Dawidi. Kuvuga ngo icyo bisobanura hangana cyane amagambo, ubundi impamvu yaje ni amarangamutima y'Imana yagaragaje ku mugaragu wayo Dawidi. Tumenye neza ko Imana yabwiye undi muntu kuri ndira yese nzamubeshya. Iryo jambo riri ubwo ndirahiye Imana niyo yirahiye, ndirahiye sinzabesha Dawidi. Imana niyo yirahiye, iyo yirahiye niyo yirahiye. Navuga ngo ni ukuri sinzabesha Dawidi. Nagira ngo abantu tubanze ducukumbure kino kintu mbere yuko twinjira muri gahunda zose. Kuki Imana yavuze ngo sinzabesha Dawidi? Ni uko Dawidi yari afite umutima w'Imana, afite umutima utaryaga Imana, afite umutima utabesha Imana. Ni ukuvuga ngo aya magambo n'ahandi yakomotse, njyewe nagize amahirwe yo gukandagira yose arimo ndanahabona, njya mbikunda cyane mu buzima. Impamvu mbikunda ni iyi, ni uburyo ki Dawidi maze ngo ntizamubeshye. Turi ku nyungu zo gukorera Imana, gukorera abantu b'Imana no kugira umutima Imana ishaka. Icya mbere afite umutima w'Imana ishaka, ariko icyo cyatumye ahinduka umwami. Twumvikane, kugira umutima w'Imana ishaka byamugize umwami. Ariko guhabwa aya amasezerano ni ibyo yakoreye mu bwami. Kuko Imana ntangiye gufashwa pe. Ibintu yakoreye ubwami nibyo byamuhaye amasezerano. Bivuga ngo iyo ukoreye Imana bivuye ku mutima wawe, atari uguhatwa n'umwana w'umuntu, atari ugukora urebye ku wundi, ukabikora bivuye muri wowe. Imana ishobora kugira ikintu ikuvugaho cyangwa se igukoraho cyangwa se igira ahantu igukura, abantu bakagutunga. Ni ukuvuga ngo ibi tubisubiremo, umutima nk'uw'Imana ishaka niwo watumye Dawidi ahinduka umwami. Ariko icyamuhaye amasezerano ni ibyo yakoreye mu bwami. Imana ayo mutima, umutima w'Imana ishaka yari ufite mbere y'amavuta. Amaze gusigwa ibyo yakoze n'ibyo yabikoze afite aya mavuta. Tubanza turere kubanza kuri aya magambo. Ni ukuvuga ngo amaze kuba umwami yaragerageje n'amavuta arayazengurukana, ntiyari yihoreye ngo anahemuke, nta n'umuntu yagiye ngo ahemukire namba. Arangije aba n'umwami, abaye umwami asigwa amavuta atandukanye, cyita gusigwa. Gusigwa ibyo ndashaka cyatambuka bitandukanye, noneho biza kugera ubwo mu bice biri mu byaha na Samweli bazasanga, mu bami bambere bazasanga, ngo ubwo we yari amaze kwicara, ubundi yakoze ibintu bibiri bikomeye, amaze kurya no kunywa.
ngo arica avuga ati shingiye mbere yo kufuta ko nabaga mu gihuru iri jambo wabimbuze nabyumvise umutima w'Imana ishaka wamuhesheje kuba umwana ariko icyarenze isezerano nicyo yakoreye yakoze mu bwami umutima wo gukizwa Imana iguha agakiza ariko uburyo ndahagakiza reka tuvugane nyir'Imana iguhaye akazi uri bukore yakubonye mu ibyiza ariko ikizarinda ka kazi nicyo uzakora muri nicyo uzakora nawe urabyumva neza cyane icyo uzakora nako kazi icya mbere cyabayeho ni iki rero muri aya magambo tuyasobanura twinjire mu ijambo ikintu cyabayeho ni iki ni ukuvuga ngo ahangaha hari amagambo dukwiye gutekereza yakoze ibintu biringi hakwivugira byatumye Imana imuha aya masezerano aya Imana yavuze ngo ni ukuri ndiraniye sinzabeshya Dawidi ntabwo nzabura umwana wo kwicara ku ngoma ye umuntu atanahari atanahaba yaragiye icya mbere yakoze ni ngo akimara kwicara ibwami yagiye kuzana isanduku y'Uwiteka ayikuye yarajyanywe na Sawuli wibwiye ko isanduku ishobora kuza kunesha urugamba ubundi ibimenyetso by'isengero n'ibimenyetso twambara ntabwo byanesha dayimoni dayimoni aneshwa n'ikimana ashyize muri twebwe n'ikintu ushobora gukorera Imana nicyo noneho ngo arangije we ntabwo ushaka gutinda ku isanduku kuko ntituma turihuta ngo agiye kuyizana kwibuze ko uza ngo yarayisumiye arimo noneho ngo ategura ibirori byo kwijyana mu nzu yo kwizana mu ihema ry'ibonaniro ngo ategure ibirori ngo ategure arabyina aratamba ngo ageze imbere umwenda urabeyuka cyangwa umwenda uvaho muri make udasobora ko umwenda waguye naho Mikayeli ngo yari mu idirishya arunguka Mikayeli mu idirishya arunguka noneho ngo yinjiye barabyina ibirori birabana yewe ngo n'abaturage ntabyo babo ngo amugere imbere umugore aramubwira ngo yewe ngo umwami w'abisirayeli ngo uyu munsi yabaye umupfu ngo ubonayo ngo ubona ukuntu yaguye imbere y'abaturage ngo azagusuzugura yashyira ngo yagiye mu rwego rutarura Dawidi amubwira ijambo rikomeye arababwira ngo natambiraga Imana yanyimitse ikandutisha so ya bene se ikandutisha bagenzi bane ati kandi bari bo rero ko bazasuzugura niba bazanyubaka urumushimiye Imana guhagarara mu mwanya bagategereza umugore ari mu idirishya tugira abantu baturunguruka bahagarara hejuru ngo barebe Dawidi ntiyabitahara kuko abavuze ko bazasuzugura niba bazanywa icyo kinezeza Imana utambira Imana kabiri ngo aryame mu nzu y'imyerezi abonye ukuntu Imana ihinduye ubuzima aravuga ati ngomba kubakira inzu y'Imana ati nta kuntu ihema inzu y'isanduku y'Imana yatura mu ihema njye ntuye mu nzu nziza yiyumva n'ishyaka ryiza nakubwiye kare ngo yo gukorera Imana nakubwiye kare ngo umutima mwiza nk'uw'Imana niwo wamugize kuba umwana ariko icyarenze isezerano ni icyo yakoreye nicyo yakoreye icyo ukorera muri mariyaje ntirinde urugo rwawe icyo ukorera mu Amina yo kubaka inzu y'Uwiteka umuhanuzi nawe aravangirwa ati Imana yavuze ariko we ntigeze basimara kora kugeza ari ibitekerezo bwa mbere mu mateka y'umuhanuzi ngo ageze mu nzu nawe amusubira wibaze Dawidi ndagira ngo nkurikire ndagira ngo nkurikire ndakumva ndagira ngo nkurikire ndamuhugiye ku mwanya nawe ubwira abantu ngiye ndashaka kwivugira amateka ya Bibiliya no kuza no kubabwira impamvu avuze ngo sinzabeshya aramusubira ariko mu rwego ngo ninde wakubwiye ngo unyubakire
imana yanze inzu ahubwo imana yatunguwe n'igitekerezo cy'umuntu hari abantu barya bakaba bakambara bagahaga batekereze ku mana batekereza ngo kwa pasteur yavuze uko wowe utekereje harani vaneza ndabona ngo ni inde bakubwiye ama yo jambo somo za luna mu bari bahari ngo seje ngo ndi gukwiye ngo ngongere inama ngakuvana mu ntagesho ngo kuva mu butayu kugera uyu munsi nahoze mu ihema ntabitekereje ibyo bari bumiwe nani cyo cya gutungura amarangamutima y'imana dawudi azamura amarangamutima y'imana imana iranezerwa mushumba urimbye abantu si bako dukoje imana ku mateka ngiye kuyasoza n'ubundi ndimo ndabwira ngo dusoze dukoje amato dusenge bigendeye ku ntego zacu ngo ibyo ukora ibyo ubamura mu kazi kawe uburyo ukarinda nizo mbaraga zigahakura kuko amasezerano iyo arasohora ukabona ibyo ubona ariko ibintu ufite birindwa n'icyo wabikoreyemo amina amina ariko namubwira ngo seje aho ndi nguzanye Sejo mukuye mu bwongere bw'intama ntakwiye Sejo ubundi mukuye aha ngaha ntakurutisha abagenzi bawe Sejo ubundi muvanye mu bushomeri Sejo ubundi muhanyu Sejo ubundi iyo njya kuzamura kabiri yesu mu amasezerano arindwi kubera amasaha agiye turakoresha amasezerano make Sejo yaramubwiye yaramubwiye ngo nzaguha izina riruta andi mazina rikomeye nk'amazina y'abandi bo mu isi ntabwo yahindutse ngo yitwe David n'ubundi yari Dawidi yagumanye Dawidi icyo bita guhabwa agaciro ku izina Dawidi afite imyaka itatu maze gupfa imva ye na bugingo n'ubu iracyahari kandi abantu barayisura iracyuba Dawidi arimo ariko izina gusa rigize gute izina yabo nzaguha izina mu mazina y'abakomeye mu isi kenda ikweke akoze ku mwana kabiri reka tubwire abantu badukurikiye tubabwire ngo icyo ukorera imana nicyo kizagukurikira nicyo kizakubaho nicyo kizagushyigikira nicyo kizagutisha bagenzi bawe tuzamutse gato rero imubwira ikindi cya kabiri iramubwira ngo mbamubwire ngiye nzatoranyiriza ahantu ye baba we ubwoko bwawe mpabashinge aho batazongera kwimuka iteka gatatu abanyamahanga ntibazongera kubaburaguza nk'ubwa mbere mu cyumba gane mirongo umunani na gatanu Roni yemeza ko Isirayeli isubiraho ihita ifata igihugu cya muri Palestina hari iterekamo igihugu aho yavuze umuhanuzi Ezekiyeli ngo nuko abana banjye nzabatwara mu kizu ubundi kizu bisobanura indege umuhanuzi abantu abashinga mu gihugu uyu munsi ni miliyoni zigera kuri eshatu abanza babona miliyoni magana abiri ariko ntawe urabatsimbura mu butaka ubwenge bwose buri wabo ibyo kurya barabiturusha nk'uko yavuze ngo bazonka amashereka y'amahanga nzahabashinga batazongera kwimuka izi ni inyungu zo gukorera imana ni inyungu zo gukora muri inyungu zo gukorera muri wa murimo ni inyungu zo gutekereza kuri wa murimo cyo cyangwa kikubwira arangije gatatu kandi kintu kumbwire Dawidi ndagusezerana ntuzabura kwicara ku ntebe shima yesu urumva ntuzabura ntihamubwiye ngo sinzabeshya ubwo umuhungu wa umwuzukuru wawe yajya nakugwa kugoma ngo maze itwara imiryango ibiri imana ariko ibyo si igira ibiri ku bwanjye w'ibyaheje umuntu ikindi cyatumye imana ikora ku marangamutima y'imana ni kimwe ngo yaricaye aravuga ati ariko ko nduzi nguwe neza hakaba hari isezerano ufite nagiranye na yonatani ibyo bita kwibuka umuntu wakugiriye neza yonatani twabanaga ndakwibuka dogitari w'umukara imaze kungirira neza dogitari imana ikomeza kuri imigisha imana ikomeza ikwamure dore n'icy'imana yagusigiye nicyo uraguhera impano zo kurera abantu b'imana urumva twihuse cyane ngo azirikana atekereza ku indahiro yanjye ku bwa Yonatani nubwo namushyinguye ari n'indahiro nubwo namushyinguye ndetse nta muntu uba wasigaye ugirire neza arangije aramubwira ngo arahari ariko ari kwa makiri kwa makiri iyo nani iro de bari mwene nani aho bahazi ndahazi aho bita nta bisobanura ubundi ro de bro ni nta de bari ni ijambo kwa nta jambo urumva yibutse neza amasezerano
arangije agarura uwo mwana kandi amugarura azi neza ko yavuze yuko nta muntu n'umwe umugari uzakandagira hehe muri muri Yerusalemu kandi yaramugaye urumva aramuzana n'umuga bwe amwicaza ku meza kandi nta muntu wamugaye n'impumyi bajyaga Yerusalemu ariko kubera indahiro ya sekuru yase uwo mwana aramuzana mwicaza ibyo bintu byakoze ku marangamutima y'Imana ariko Imana yavuze ngo ni ukuri sinzabeshya Dawidi ku murongo twasomye hatubwiye ngo amagambo twasomye hatubwiye ngo mbonye Dawidi umugaragu wanjye musize amavuta yanjye yera n'amavuta y'Imana yera ikiganza cyanjye kizajya kibana nawe ukuboko kwanjye kuzamukomeza umwanzi we ntazamutungura kandi umunyabyaha ntazamugirira nabi nanjye nzakubita babishabe bagwe imbere ye bikomotse kuki bikomotse ko yakoreye Imana yesa nkaho nshoje amateka yesa akugiriye neza ariko urumva inyungu zo kuba mu Mana gutekereza Imana gutekereza abantu b'Imana gukorera abantu b'Imana kubaha abantu b'Imana kuzirikana umurimo w'Imana kuzirikana inyungu z'Imana ku buryo ugenda ukuraho ibyo byose kuko twavuze ngo umutima mwiza wamuhesheje ubwami ariko icyarenze isezerano nicyo yakoreye mu bwami iri jambo mushumba iri jambo riramenaguye uko narisomaga nuko naryumvaga siko ryumvishe noneho ikintu yakoreye mu bwami haleluya nico cya cyarinze amasezerano ye wowe udukurikiye turagira ngo tukubwire ngo imirimo uri gukora uri mwese iyo ngiyo nigiye kugukurikira Imana iragusaba nk'uyu munsi n'isaha wo guteza amatwi kugira ngo wongere umurimo wongere imbaraga mu gukorera Imana bita yigeze akorera Imana adakoresheje Bibiliya yagiriraga neza abantu agirira neza impfubyi impfubyi batagira icyo bapfana impfubyi badafitanye amaraso ariko afite umutima w'Imana mushakorera muri uwo murimo icyakorera mu uwo murimo cyo unakorera mu kazi cyaramuzuye ego cyaramuzuye igihe cyo gupfa kwe kigeze ngo nuko ngo ziriya mfubyi ngo zijya imbere y'Imana ngo zitakira Imana ngo zibutse Imana imirimo yatabita ngo nuko ngo Imana ngo yumva gutaka kw'izo mfubyi ngo yibuka gutaka kwabo bapfakazi iravuga ngo kubaho kwe nkongere hindi imyaka 15 mushumba ndabizi kuri umuhanuzi ndabizi kuri umuhanuriye ariko iri jambo rikomeye nk'ubuhanuzi ubyitondere cyane iri jambo abantu bakwiye kurimenya abantu bari kwibaza ngo bipfira he bizambira he bigira bite impamvu abanzi b'abantu abanzi bawe bakurushije imbaraga nuko iby'ima aho Imana yagushyize utahakoreye Imana nufango turabe ijambo ko niryo shaka ko duha mu kanya usengera duhagarare mwiri ndabizi ko ufite impano yo gusengera abantu ufite impano yo gukiza ufite impano ziri muri wowe ariko hari ikikomeye mbonye umugaragu wanjye Dawidi musiza ntabwo ari nabonye ahubwo ndimo ndamureba kandi cya kera yavuze ngo ikiganza cyanjye kimuriho kizajya kibana nawe ukuboko kwanjye kuzamukomeza ibi bivuzwe ni iki si uko yari afite umutima mwiza wamuhaye ubwami ahubwo uburyo yakoresheje za mpano uko yakoze mu rusengero uko yazirikanye itorero uko yazirikanye abantu b'Imana lesi mandalapo uko yazirikanye ibyo yakoraga mu murimo byamuhesheje byatumye ikiganza cy'Imana kitamuva mushumba bishop tubwire bano bantu Imana yaguha urugo kubera umutima mwiza ariko ikizarinda urugo nibyo ukorera mu rugo abantu barimo barasanga ubasabwa bw'umugisha kandi barimo bahemuka
we agenda akora ibyo bintu yirukana kuko tuza kureba neza mujye muzirikana cyane umenye neza ko ise yavutse ku muhungu wakomotse kuri Bowazi na Rusi umunyamahanga ibyo byarumvikana nkaho tubitindaho abati nayo ndakubita karande ndashakuza undi muntu mu yandi magambo hari ibintu bipfa kubera umuntu umusarana ngo wamusengere ngo yahombye ahubwo mu bucuruzi wakoze wagaburiye abakene bangahe wambitse bangahe Niki wakoze ikirinda umuntu nicyo akorera muri aha yakwibukira kuki rasite mandala bamubwire iki stabara umushumba nicyo akorera mu bushumba umuti w'umugira ubushumba uruko ariko iki umuntu agira imbaraga nicyo akorera mu bushumba iki akorera mu bushumba uyu munsi wa none kugira ngo dusengere abantu bahinduke ni iki wakoze muri uwo murimo niki wakoze muri urugo rwawe niki wakoze muri business yawe naho ushaka ko tuzamuke niki wakoze hagati y'akazi leta yakaguha niki wakoze warabonye akazi keza naho ha icyo ukora nicyo kiguhesha kuramira mu kazi urabyumva bino bintu nimo ndabikurikira kandi umwanzi ntazamutungura kuki uyu munsi umwanzi agutungura kuki umwanzi agutungura kuki umwanzi agutungura ugera ukora ufite urugo ufite abana usenga ni kuki umwanzi agutungura Na makosa wakoreye mu murimo w'Imana. Na makosa wakoreye mu kazi. Ariko Imana ishimwe. Haleluya. Ko yongeye kukwibuka. Uyu munsi niwumvira ijambo ry'Imana ukaryubaha. Rirakubohora, riragukiza, rirakuzamura, rirakurutisha bagenzi bawe. Kandi umunyamahanga ntazamugira. Kandi ngo umunyamahanga ntazamugira. Bibiri yivuza umunyabyaha none ko bakugiriye nabi ko bakugiriye nabi ko bagushoboye ko bakubashije none ko bakubashije ko bagukoreye nabi bigakunda nuko hari amakosa wakoreye muri ibyo bintu Imana yaguhaye wari umuntu ukomeye urabizi wari ufite ministeri nziza aho wakoraga barakubahaga none basigaye bagusuzugura bakurukanye nta mperekeza ni iki dusoma umurongo wa nyuma nanjye nzajya nkubita ababishaka nanjye mu nzajya yeah umva je kita ala wi efo yego umuturo abonetse hindura imikorere yego kosora ibyo wakosheje hindura imikorere kosora aho wakosheje Imana iracyari inyembabazi Imana iracyumva abantu bayitakira ku manywa na nijoro ahubwo turasanga urufunguzo ari uguhindura ibyo wakosheje aravuga kandi ngo nzabakubita abakumva ngo nzajya nkubita ababisha bawe bagwa imbere ye ngo bagwa imbere ye nzakubita abamwana nzakubita abamwana none ko batagwa imbere yawe ni ukubera nakubwije ngo dutangira ngo ikiguha umutima mwiza umutima umeze nk'uw'Imana ishaka wahesheje Dawidi ubwami icyarinze isezerano nicyo yakoreye hehe ibwami ikirinda ubucuruzi bwawe nicyo ukora muri ubwo bwami nicyo wakoreye muri ubwo bwami bw'akazi k'Imana kabiri arinda isezerano yagiranye na Yonatani gatatu atambira Imana atitaye ugaciro hari abantu Imana iha amafaranga ukagira ngo bazinutswe Imana hari abantu imuha urugo ngo bazinutswe Imana we aguma ku Mana aratamba kandi iki kintu cyabaye kuri Mikali yabaye ingumba yabaye ingumba kubwo ijambo avuze urumva rero icyo tumwa tuganira ku bantu b'Imana kuri iri jambo twasomaga nuvuga ngo icyo ubaho icyo ukora nicyo kirinda amasezerano yawe ariko haracyari ibyiringiro nubwo tuvuze ikibazo si Imana ahubwo ikibazo ni icyo ukorera mu by'Imana yaguhaye turagira ngo tukubwire aho duteze amatwi genzura neza ni iki wakoreye mu by'Imana yari yaguhaye yari yagutije ese wakoreye n'ibyubahisha Imana ese wagerageje kubihagararamo neza bigira inyungu mu nzu y'Imana mu bantu b'Imana amen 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 icyo mvuga mu mushumba twenda gusoza agenda kuja mukuri mu byumva ko ndazi ko ushaka kusengera mu kanya usengera abantu tugiye kwinjira mu mwanya mwiza wo gusenga ariko amagambo tumaze kubona reka tubabwire ngo haracyari ibyiza haracyari ibyiza niyo mpamvu twaje twebwe twaje kugira ngo tukubwire urufunguzo
tunakwereka ikibazo tukwereka ikibazo kwerekana ukuntu washye tukwereka n'ukuboshye noneho ubaho tukwerekana ibyafunze amasezerano yawe ariko uyu munsi nafu tukwereka ibyafunze urugo rwawe tukweretse ibyafunze umukobwa tukweretse byacikishije amashuri yawe tukwereka ibyatumye utabyara kugeza uyu munsi kwa muganga babuze ntibibaze impamvu utabyara niyihe mpamvu niki kitapfuye niki cyabuze niki cyabuze ese kucy'abanzi bakurusha imbaraga mushumba ndumva imana imbwira ngo iri jambo rigiye kubohora abantu amina ndumva abantu bamaze kumenya password bagiye kubohorwa n'iri jambo ubundi umuntu abanza akamenya aho bipfira aho bipfira akabona kubikosora kumenya aho bipfira ni password ariko twavuze ngo umutima nk'uw'imana ishaka wamuhaye ubwami icyarenze isezerano nicyo yakoreye ku bwami icyo yakoreye ku bwami abadukurikiye abagabo n'abagore abakobwa n'abasore bato ese uri we ihesha imana icyubahiro reka tube naho gusoza dusengera abantu nta mpamvu turavuga ku ijambo gusa ngo ubwo babimenye haracyari n'ibyiringiro haleluya haracyariho gutabarwa haracyariho ijwi ry'imana haracyariho kurengerwa icya mbere babonye ikibazo kabiri babonye aho bipfira gatatu ugiye gutanga umuti umuti ikomore ikugire mushya wonge usubire ku murongo nyawo kandi ndafashijwe we kuri yuza kubinezererwa igisubizo n'ahandi cyaboneka ni zaburi 30 ku murongo waho wa 12 ngihinduye umuborogo wanjye imbyino inkenyuru y'ibigunira bya haleluya inkenyezi byishimo kugira ngo ubwiza bwanjye bukuririmbire ishimwe budaceceka Uwiteka mana yanjye nzagushima iteka ryose igisubizo ni iki gihinduye haleluya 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 beni ene fostas amina umva wowe unteze amatwi imana iguhaye urufunguzo imana iguhaye umuti aho bipfiraga aho byapfiraga naho ngaho ndagira ngo nkubwire ngo umbabarire utangira amasengesho ariko ushyiramo mu bikorwa ibyiri ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni umuti ijambo ry'Imana riromora ijambo ry'Imana risubiza umuntu aho yatakarije agaciro niho yongera kumusubiriza agaciro Imana ni ishimwe cyane Imana igiye kugusubiza agaciro kawe mu kazi kawe Imana igiye kugusubiza agaciro mu rugo rwawe Imana igiye kongera ihindura ubuzima bwawe nasomye ijambo rirambwira ngo uhinduye dusomye ijambo riravuga ngo uhinduye umuborogo wanjye imbyino unyihegera ibigunira byanjye haleluya ni ukuvuga ngo isoza dushobora muri make gusoza nawe kebo haracyariho ibyiringiro haracyari ibyiringiro bya muborogo bigomba guhinduka imbyino bigiye guhinduka imbyino ni zaburi umurongo wa 12 ngo ihinduye umuborogo wanjye imbyino inyanyuru y'ibigunira ibigunira yari wambaye kubera abagome n'abagambanyi na satani yakuzengurutse ibyaguhize ibyakurwanya ibyagushagure aravuga ngo ahinduye umuborogo imbyino wamaze n'isoro urusakuza kubera impamvu z'ibigunira ariko ukimara kwakira ijambo ihinduye irahinduye mushumba wanjye irahinduye usubiye mu kazi irahinduye iguhaye promotion irahinduye iguhaye urubyaro irahinduye igukijije indwara irahinduye yishyira abadayimoni ku buzima bwe baraga bakunigagura irahinduye igutsindiye imanza zawe irahinduye iguhuje n'umuryango wawe irahinduye iguhaye amavuta yo gutsinda satani ihinduye umuborogo wanjye imbyino inkenyuru y'ibigunira byanjye we emestase megota irahinduye imiborogo yo mu buriri imiborogo yo ku kibuga imiborogo yo mu kazi imiborogo yo gufasha ubukwe imiborogo y'abanyeshuri batabona amenyerewe imiborogo yari mu mutima imiborogo y'icyangiro iravuga ngo ihinduye ihinduye imiborogo yanjye imbyino Lolesita. Meme fosta. Izinyungu kabiri. Inkenyurura. Inkenyuru y'ibigunira byanjye. Inyambitsi. Inyambitsi byishimo. Haleluya. Kugira ngo ubwiza bwanjye bukuririmbire ishimwe budaceceka. Uwo murongo wawe uresibaza ngo inkenyuruje ibigunira. Iyo tumaze guhindukira. Ibigunira n'isi yatwandutse. Iminsi mibi yatwambitse imyambaro itari yo inkenyuruje umwambaro w'iyo minsi
ngo inkenyeje ibyishimo nuva ngo uburyo warubayeho udahindutse imana kwambitse ibyishimo kugira ngo ubwiza bwanjye bugire gute bukuririmbira ishimwe budacece mushumba nakubaha mushumba ijambo ni ryawe njyewe babwira ubahanuriye dusenga imana nshuti na Solemandi ya me fostas ariko urumva ngo mpinduye palala ayahinduye mpinduye amaganya marira agahinda induru imiborogo yo mu gitanda yo muri salo mu cyumba hirya mu kazi mu hantu hose aho ukorera ibyo waborogaga kubera ko umuntu ijambo aba ati genda ihane ngiye gukosora bino bintu none cyari umuborogo gihindutse ikintu imyiri palayiseri ni ukuvuga ngo icyo gihe abari bareba ukuntu uboroga bagiye gufasha kuza kuyibyina gatatu inyambuye ibigunira iminsi yanyambitse inyambitse ibyishimo ngahari kwa ukurira kwarariye umuntu ni urakoze cyane ya ngariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga gira icyo babwira dusenga imana ndagira ngo tubashimire mwe mwaduteze amatwi turagira ngo tubasengere imana kubw'aya magambo y'imana kandi tukwibutsa gukanda subscribe ukoze ikintu gikwiriye tujyaho barabikanda barabizi ibyingenzi gusa tugiye gusengera bano bantu uranyemerera yewe kuko hari abantu bari bambaye ibigunira okay hari abantu bari bambaye amarira hari abantu bari baguye hari abantu bari bakomeretse batari bazi aho byapfiriye yewe batazi ko batari nzi ikimana yabahaye nagira ngo desire ize kwita nzi kuri umuhanuzi evo nzi gukorera imana shalala warampanuriye birakura tekita nagira ngo ukosore bino bintu demanda babwire bakosoreke abantu nibakosoreke kandi imana ibaho umugisha dusanze ikibazo ari uko hari aho byapfiriye erega mushumba wikwifata abwira abantu dusenga imana wikwifata witinya kuko ni ikimana yaduhamagariye ngo tubwire abantu bakugiye kubatabara imana irimo irambwira ngo abantu bamaze kumva aya magambo imana igiye kubasetsa imana igiye kubakoresha imana igiye kubasubiza agaciro kabo kandi nawe wari ukigafite imana irimo irambwira ngo kari gatangiye gucumbagira ariko imana igukomereje mu iri jambo ikindi kandi wari warabenzwe wari waratawe wari nta hantu wari ugihagaze wari usigaye urara mu marira rwose ishuka yawe niyibizi ariko imana irambwiye ngo ikugarutseho haleluya imana ikugarutseho hari abantu barimo batanga ubuhamya ntabwo dufite umwanya wo kuzabazana ngo tubuzuze hano bamaze kuba benshi mbonye benshi barimo baguhamagara ngo bari bamaze imyaka itandatu ngo batakibana n'abagabo babo kandi babana mu mazu babana mu buriri ariko bari separe ngo wasengeraga ndimo kugenda mbakurikira hano ariko imana yongeye bakimara kumva ubutumwa bakimara kumva ijambo ry'imana imana yongeye kubaka ndagira ngo nkubwire ngo duteze amatwi tugiye kugusengera imana hari ikintu imana igiye gukora ku buzima bwawe hari ikintu imana igiye gukora ku kazi kawe hari ikintu imana igiye gukora mu bana bawe hari ikintu imana igiye gukora muri poroje yawe dore ibintu byawe byose byatewe n'inyatsi hahandi inyatsi yagiye ikinjira no mu mashuka ikinjira no ku modoka ikinjira ahantu hose ariko kubwo tumaze kumenyaho ibintu byapfiriye tugiye kubona ubutabazi bw'imana ngendimo ndamureba ariko buriya nabibonye ko urimo urareba ibintu byinshi by'abantu nubwo urimo urambwira ngo mbivuge naho hari ibyo urimo ureba ntabwo imana igiye gukorana natwe imirimo n'ibitangaza ku buzima bwawe ngewe ukuntu mpanura biterwa na gahunda ari umwe muri abahanuzi imana yahamagariye isaha zose ngiye mpanura mu buryo budasanzwe bwawe amasaha ayo ari yo yose tuba turi ni iki imana yaduhamagariye reka haleluya wowe uri umunyamategeko uri dogiteri uri iki nubwo imana yaguhaye ubuhanuzi bwinshi ariko ufite n'ibishuri byinshi cyane uri gukorera imana no mu buryo bw'amategeko mu buryo bwo ariko icunze no kuba wafashe umwanya mushumba ukaza ukadufasha guterura kongera guhagurutsa imitima yari yihebye yari yigunze
hari ikintu Imana igiye gukorera umuzasa ndabyakiriye mwe ndimo ndabona hari abantu bari kugutekerezaho haleluya ndimo ndabona hari urwego Imana igushizeho haleluya ndimo ndabona Imana iri batabanze bayisibye ndabona Imana igusiza amavuta yo gutembera isi ndabona Imana iguhaye kuzamara imyaka 99 kandi uzaba ugenda n'amaguru yawe ukomeye niko Imana imbwiye Pelele en Foster Siniga ndimo ndakureba ibere ryawe harimo utuntu tumeze nk'utubyimba bagupimye kanseri ntibayibona ariko niho byaganishaga ndabona Imana irigitisha ibyo bibyimba haleluya mushumba numva twasengera abantu ibintu birimo bimanuka hano ni byinshi ariko turagira ngo wongere reka dusenge Imana Mana mu izina rya Yesu twohereje imbaraga ku muntu wese udukurikiye turahamagara ubutware iri jambo ryawe rigende ryaguke mu mutima w'abaryumvishe kandi iri jambo ryawe ribakure ahantu ryari rya ahantu bari bamaze igihe uriherekesha imirimo n'ibitangaza ndasenga kugira ngo ako karengane wari urimo Imana ikagukuremo ndasenze ngaho hantu wari urwariye Imana iguhagurutse ndasenze ngako kazi umaze imyaka myinshi utabona promosiyo Imana igupromotinge kubwira ijambo ry'Imana ndasenga uwo mufiya abo bafiyanse bagenda baza bagukina n'agapira Imana iguhuze na fiyanse wawe ndasenga ngo iyo nda yawe Imana iyizibure mu izina rya Yesu Kristo ndasenga ngo ubuzima bwawe bukurikiranwe n'ijambo ry'Imana bukurikiranwe n'amavuta y'Imana bukurikirane n'icyo Imana ivugiye mu ijambo ryawe turagushimiye ko wumvishe kandi ugiye gukora imirimo n'ibitangaza mu kubwira ijambo ry'abayumvishe icyubahiro kibica mu izina rya Yesu amen mugira amahoro y'Imana mbere yuko dusoza nagira ngo ni umukozi w'Imana yanezerewe ntabwo je ndaba docteur ndacyategura kwiga ariko ndi mu nzira yabyo kandi ni muri theology ntabwo ari amategeko nko yabisobanuye ubwo ari umuhanuzi uragiye kumusengera uragiye gukunda amen bizakunda mushura yuko hari ibya bitari byakabonetse ariko bigiye kuboneka amen cyo nemera nuko ufite iyo lisansi nyine ufite maîtrise nyine muri durwanda yemera ariko na doctorat waratangiye kwiga ufite na maîtrise muri theology ndabyemera na doctorat ndi hafi kwiza ariko byarahagaze kubera covid yego kubera kubura uburyo ariko imana ishimwe ubwo bihanuye ubwo bivuze birasohoye ndaza kurangiza na school fees iraza kuboneka ntibabigira n'ibintu bigoranye amen imana ishimwe cyane abadukurikiye rero ntekereza ko nirwo rwego rwanjye ariko ubwo umukozi w'Imana umuhanuza bihanuye naya school fees irabona naya kanatwe bayita ngo ninuze tugatwite ngo ni scholarship ni scholarship ubwo ndayihawe nabibona ngiye gusoza Imana imuha umugisha n'umuntu wampanuriye kera rero kandi Imana igiye inkorera ibitangaza nubwo nabazi naza kunigeze kumusura rimwe ababaye sujye ubyibuka nari mbabaye nari tuzabigaruka kandi yegubira ni dore birahindutse rero Imana iracyakora icyo shimira Imana yarahindutse mushumba icyo shimira Imana tugomba gukorera Imana dukenye tugakorera Imana twariye yego tugakorera Imana tugenda n'amaguru yego tugakorera Imana twarabonye amafaranga menshi tugakorera Imana turi bato aha tugikorera Imana kandi natwe bacu n'ubutunzi rero urakoze cyane amen umugisha abashumba yego numvishe hari byinshi afite wenda niyemerera abakurikirana nda gospel utazaza atanga ubuhamya yego konumvishe hari ibintu mugenda muca hejuru tuzabivuga ngo natwe nirazagaruka sinzi abadukurikiye ubuhamya hanyuma mu gusoza rero dushimiye wowe watangiye ikiganiro kandi ukaba ugishoje Imana iguhe umugisha ushobora gukenera kuvugisha umwe muri aba bashumba Imana yarabahamagaye kandi bose biragaragara twagira ngo rero mutange nimero zanyu kugira ngo wakwifuza kubavugisha wakwifuza ubujyanama wakwifuza gusengerwa azabona uko abona cyane ko turi abahanuzi b'Imana Imana yahamagaye gihe cyose tuba turi mu gikumba cy'amasengesho tuvugana n'Imana amasaha 28 yose tuba turi imbere y'Imana turimo kubaza Imana niki niki ushaka ku bantu b'Imana niki ugiye gukora ku bantu b'Imana niki ugiye gukora quiz niki Imana yaduhamagariye nimero rero ushobora kumbonaho ni 07788742
rimwe karindwi Imana iguha umugisha. Ngira ngo ayisome ko ari ubwa mbere. Nimero yanjye mbonekaho amasaha 24 kuri 24 ni 8274. Ni 0-7 8-8 7-4 16-17 Imana iduhane umugisha. Ngewe nibisanzwe kuri Nkunda Gospel mba mahari cyane ariko numva nayivuga ngo nivuga ko bamaze kuyibona ni 0-7 8-2 55-40-28. Murakoze.